Niko warize? Ntabwo wize. Uhora ufite ipfunwe ngo abagabo ndya ari uko abagabo bamunahunnye. Ibyo bigiye gucika, kuko Umuhuza Business Training Center cyahise gicaho umurongo, cyabyanze, cyanze agatunambwene urubyiruko duhura narwo. Twabateguriye rero amasomo akurikira: gukora amafoto, gukora amavidewo, kweditinga, gukora buri kintu cyose kijyanye na geography. Barakikwigisha ugahinduka umusazi, ugasara ku musozi. Noneho ku mafarini, gukora amakeke, ukora amakato, ukora betende, agasani, byose ibintu bijyanye n'amakeke barabikwigisha. None se wari uzi ko amavuta y'ubwoko bwose babikwigisha n'amasabune? Izo produits barazitanga pe, kandi bafite amacumbi ku bantu bose.